ariko abonye ibyiza bye byishimo bye araseka inka nwa aragundira ntarekura rwose atereka nkongereshe rengongereze ndagira ngo mbasabe n'ikiganza cyawe cy'ibumoso ubundi umwambike ubundi umanukire buhoro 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 kugeza ubwo igezemo kandi ibyo ujye ubikora buri gihe buri uko ushatse ko mwambika impeta ujye uyimwambika hari imbere rero agira ati niyakirira umugabo ntawe umpagaze hejuru kandi ndagukunda mugabo mwiza ararize disi warize se ko muzakumana are we iyo mbere areba disi hari ukuntu umwana w'umukobwa bari kumwe na nyina akagira ngo bazagumana are we rero no kwifurizanya umwaka mwiza cyane rwose
rwose twishimiye kubakira mudufashe twifurizanye umwaka mwiza imiryango yacu isanzwe ibikora nk'uko isangira byinshi cyane rwose mugize neza ko mwagize urugendo rwiza cyane n'intanga bisanzwe hameze neza tumaze gushyita gusha imvura ariko akazuba kaba biteguye kabigira neza rwose urugendo rwawe rwiza turihiye cyane uri isanzwe iwawe kuganira tuze guhana amakuru tumaze iminsi tutanabonana cyane tumubwire amakuru y'imuhira uko umuryango uhagaze uko wabasize niba hari n'ibyo batumye muza kutugezaho rwose muri isanzure rwose rega nibyo duherukana umwaka ushize duherukana kandi muri uwo mwaka hanyuze byinshi cyane rwose Kalisa ibyo uvuga ni ukuri ngira ngo duherukana kera duherukana umwaka ushize kuba rero najya kwifatanya namwe mu biro byo kwizihiza cyangwa kwakira umwaka mushya ni ibyishimo kuri twebwe nk'umuryango wa Sentore Atanazi ariko ngwino sha iyo nje iteka byose cyane cyane nk'umunsi nk'uyu nguyu nkuzanira inzoga yo kugira ngo sinabaka ari mwana ariko ni urutashya rwose cyane cyane nkiraha rero nanone mu by'ukuri wabivuze neza ko uti uratubwira uko umuryango mwaka warangiye kutwizihije ubunani byari byiza cyane byari ibirori nk'ibi ngibi reho ngira ngo abantu bari benshi dukurikije n'ibihe twari turimo ntabwo byari nk'ibi ngibi ariko byaradushimishije umwaka warangiye neza warangiye amahoro n'undi tuwutangira neza ni byiza iyo hari amahoro gahari cyane kidashoboka byose biba bihari muri ni amahoro yagenda byose ariko nanone hagati aho ngaho haba hafite ubutumwa bw'umuryango ndagira ngo ugezeho ijambo ryiza cyane ubwo butumwa yewe mu mwanya uraza kuvumva uraza kunsubiza ubwavuga ndabyizeye ngo uwo mwana yongere niba nyumva bande we iyi nzoga rero ni inzoga ikomeye cyane ni inzoga y'ijambo ijambo natumwe n'umuryango cyane rwose nawe wumve koko ari iy'ijambo isomo yumve niyo kwa Sentore twashimiye umubyeyi wose w'imana turayimenyereye ni inka za zindi tumenyereye rwose murakoze cyane ngira ngo rero kuri uyu mwanya umpaye mwiza
neza ari mu ryango akisubira mu kicaro ariko bavuga wicaye twakwakiriye byinshi bituma twarateguye ndabashimiye turabyakiriye rwose tuzaba amata n'ubuki tuzaburya ntuzatuye kandi tuzagusangira cyane rwose murakoze mubyeyi rero nshuti yanjye urabizi yuko ubushize twaje mu muryango wanyu tubazaniye inkuru nziza ryatwe n'ijambo ry'urukundo urwo rukundo rukaba rwarazamukiye umwana wacu tubyara ugeze mu bigero ariwe Sentore Leonel atubwira yuko igihe kigeze cyo kugira ngo nawe ashinge urugo agere ikirenge mu cy'abakuru be twese tuza twihuta twanga kubitindana tubagezaho imbuyo nkuru nziza tubasabe rero irembo ry'umugeni mwari duhaye neza muriduha nk'imfura ariko turavuga tuti ibiganiro hari umunsi tuzabisubukura imiryango yose yacu migari iri hamwe noneho iryo jambo tukarirambura ku mugaragaro nanjye nyakugira imana rero warampaye umwanya wo kugira ngo dusubukure iryo jambo niyo mpamvu nabwira iyo nzoga ni ubutumwa ni ijambo rikomeye iryo jambo rero si irindi nk'uko nabikubwiye mbere ni ijambo ry'urukundo ijambo risaba amaboko mu muryango wa Ndamage mu by'ukuri uwo mwana wacu ati babyeyi mwarambyaye murandera ndakura ngera mu bigero none nanjye ngezeho nashinga urugo nkagira izina ngashinga nkabona umuryango turakagira imana ese wa mwana we abaranga bakurangiye umugeni bakurangiye hehe ati nta handi ni kwa Ndamage natubwiye kwa Ndamage dusanga n'abantu dusanganywe dusanga n'abantu duhana abageni yewe n'ingo dutaho ngaho rero umwana wacu ntugire inama atabyaye amavuta uriya muryango ni umuryango tuzi none ibindi ubiharira ababyeyi tuzabikugiramo none nyakugira imana mubyeyi mbanda tuba twaje gusaba umugeni muri uwo muryango wanyu muryango wa Ndamage mu bari beza kandi benshi abaranga baturangiye umugeni Aline Munezero Ndamage akaba ari we mugeni twaje kubasaba muri uru rugo muri uwo muryango dusaba umuhungu wacu Sentore Leonel none nyakugira imana ngusabye arahabwa tubasabye umugeni muduhe umugeni abana batangire umwaka neza n'umuryango muri rusange utangire umwaka tuvuze impundu hirya no hino ntarengera kuvunika ngira ngo ubwire umwuga ntavunika reka mpindira ahangaha igisubizo cyiza cyane turagitegereje murakoze wakwakira iryo jambo umuryango wacu turabyakiriye rwose tuzaba amata n'ubuki tuzaburya ntuzatuye kandi tuzagusangira cyane rwose murakoze mubyeyi rero nshuti yanjye urabizi yuko ubushize twaje mu muryango wanyu tubazaniye inkuru nziza ryatwe n'ijambo ry'urukundo urwo rukundo rukaba rwarazamukiye umwana wacu tubyara
ugeze mu bigero ari we Sentore Leonel atubwira yuko igihe kigeze cyo kugira ngo n'abashinga urugo agerekeranye mu cy'abakuru be twese tuza twihuta twanga kubitindana tubagezaho imbuyo nkuru nziza tubasabe rero irembo ry'umugeni mwari duhaye neza muriduha nk'imfura ariko turavuga tuti ibiganiro hari umunsi tuzabisubukura imiryango yose yacu migari iri hamwe noneho iryo jambo tukarirambura ku mugaragaro nanya kugira imana rero warompaye umwanya wo kugira ngo dusubukure iryo jambo niyo mpamvu nabwiye iyo nzoga ni ubutumwa ni ijambo rikomeye iryo jambo rose irindi uko nabikubwiye mbere ni ijambo ry'urukundo ijambo risaba amaboko mu muryango wa Ndamage mu by'ukuri uwo mwana wacu ati babyeyi mwarambyaye murandera ndakurangira mu bigero none nanjye ngezeho nashinga urugo nkagira izina ngashinga nkabona umuryango turakagira imana ese wa mwana we abaranga bakurangiye umugeni bakurangiye hehe ati nta handi ni kwa Ndamage natubwiye kwa Ndamage dusanga n'abantu dusanganywe dusanga n'abantu duhana abageni yewe n'ingwa utaho ngaho rero mwana wacu ntugire inama atabyaye amavuta uriya muryango ni umuryango tuzi none ibindi ubiharira ababyeyi tuzabikugiramo none nyakugira imana mubyeyi mbanda tukaba twaje gusaba umugeni muri uyu muryango wanyu muryango wa Ndamage mu bari beza kandi benshi abaranga baturangiye umugeni Aline Munezero Ndamage akaba ari we mugeni twaje kubasaba muri uru rugo muri uyu muryango dusabe umuhungu wacu Sentore Leonel none nyakugira imana ngusabye arahaba tubasabye umugeni muduhe umugeni abana batangire umwaka neza n'umuryango muri rusange utangire umwaka tuvuze impundu hirya no hino ntarengera kuvunika ngira ngo ubwire umwuga ntavunika reka mpindire ahangaha igisubizo cyiza cyane turagitegereje murakoze wakwakira iryo jambo umuryango wacu reka si kwa Sentore ubundi hari icyo mwasabye kwa Ndamage cyangwa kwa Ndamage basabye kwa Sentore bakakibura aha karitsinga wampaye buri munsi amaboko yombi ko nayumva ijambo tubyakiriye neza cyane kandi biradushimishije twamenyereye guhana imbaraga tugahana urukundo tugahana ubucuti imiryango yacu yarabimenyereye ubwo natwe dufite inshingano yo kubikomeza rwose mureke tubiganire n'abo muryango wanjye ndebe uko babyumva ni ukuri pe ni uko babifata hanyuma ntabwo dutinda ni uko nyakugira imana ibuka ko muza gufata irembo haguma tubwiwe tumurifatira ariko rero iyo ni muheruka ejo bundi yari umwana mutoya bakarushaho gushyingira umwana iryo kosa ntabwo ryaba mu muryango wawe kirazira ni umusore arahamye muheruka yambaye akiri mutoya oya
aho no mubona uzavuga uti koko yino mukongera mwebe zashimisha cyane rwose nibuka muza gufata irembo tukaba irembo tutabaririje yego cyane cyane nuko mwatwiriye maje mwiteguye nanone se iyo se ko ari ibyo watokanye n'Imana ahubwo se urabo wakurimba twaga ubu covid ibyiri dukorera ubu ngubu agahinda katwisha ubu ngubu ntiwareba ukuntu tumeze ariko muri mu muryango wanyu maje mwisanga nimushaka kuririmba rwose ntimwifate urakoze cyane wowe mvuga ijambo ryiza rwose ibyo kuririmba bitwari ibyo kuririmba bitwari wowe mvuga ijambo ryiza gusa ubundi se sinzi niba njyanye ibi niba narigiye ariko ntabwo naribwira umuryango wa sekuru ijambo ribisi iwawe ntabwo bishoboka ntabwo natinya nta naho waryigeze bamuroga pe tumenyereye kubashyingira namwe mukadushyingira ariko muza no gufata irembo icyo kintu warakiguze amaraso yacu n'ayanyu ntasigaye azajyanye kuva kera gusa rumva usibye gusa ko amaraso nyine ubundi afite ukuntu asa usanga kuko igituma kikorera kwasa urukundo ruramungirana rurayo rukaduhagurutsa iwacu nkaba ngo nta handi iwanyu usibye kwandamaye urakoze urumva rero ko ibyanze bikunze ni rwa rukundo nyine ruri muri ya maraso yaho ariko ubanza twegeranye cyane imiryango kera abakurambere bacu barashyingiranaga barabikomeza none ubwo babyara tubyara rwose ubanza begeranye cyane icyo kintu mwagitekereje abo ni abandi ariko ntabwo ari twe kwasentore ntabwo ari mwe kwasentore ni bo twebwe ndavuga abo bavuga ngo babyara bari hafi na hafi ni iyindi miryango atari yo kwa Tanasi iyo muryango ni mugari cyane nawe urabizi urageza kuri ya myaka abanyarwanda bifuza kandi natwe turabishyigikira twifuza ko abakobwa barongorwa igihe bamariye gukura igihe bashoboye kubaka nyina wabo ntabwo ariko twabashyingirira kurera muharetse umwana agakura uwo mwana cyokora dufite abaguzi bageze mu gihe ibyo mvuga turabizi kandi ni ukuri ngira ngo tujya gusaba umugeni ariko iyo umuntu yasabye nshobora gusaba mukanyemera umugeni igihe cyazagera nkaza ngatebutsa mukampekera umugeni ariko ariko igihe cyageze ariko igihe kitaragera nk'ubu najya gusaba umugeni ushobora nkajyana umutima mwiza nkagenda mbavuga neza nkagenda bo ubuntu mugira hanyuma imyaka nayo iyo itaraba wari ushobora kwemera ko tumaze imyaka hafi mirongo itatu muri iki gihugu iyo urebera ko twaje ejo bundi yihuta kurusha iyo twamaze hanze nibyo niyo mpamvu ngewe nta rwose ntagira impungenge zo kuvuga ngo ese bazashingira ryari kada ntabwo narambe wowe gusa unyemere umugeni hanyuma kumpekera igihe kizagera uzampekera ariko uwemeye aba yemeye ubu ngubwo umwita impekero ubwo wamunyemereye ntakubwira icyeshya nyarwanda ntabwo natuma wica amategeko y'igihugu baretse se nkakwemerera kandi nkanguha wujeje igihe oya erega kugeza igihe ngezi ndebe igihe ndebe umugeni abageni bacu barasa yego ndabizi ariko burya rero abaranga burya ni abantu b'abahanga nk'abo banyasenge uvuga baturangiye batariko munezero uwo munezero uri kwandamaye ariko uje kwa sentore ntabwo watugwa nabi niyo mpamvu ubona tuvuga ngo munezero ari ndamaye bamunezero iwacu ni benshi banini ni bo bakeya ariko bamunezero ni bose niyo bose ni bamunezero byo ndabizi ariko bamunezero ari ndamaye rwose n'ubwo ngubu
mbese ntacyo nabona ntarenza ntacyo nari ngiye kuvuga ngo ntawagira icyo abima kandi muba muri umuryango mwiza ariko nanabivuga ntawagira icyo abima nuko ukagira imana we ubwo iryo jambo ariko muraryumvaho ryerekeza ni ukuvuga ngo reka mbwire umuryango wanjye ndebe niba nta kibi umuntu umwe n'umwe yaba yarabonye iwanyu byaba ari uku nagira isoni yo kubitekereza ivuga ni ukuri hari uwo mwahuriye mu nzira wagiye inyuma aje kuvumba oya ariko ntawe mbonamo ntawe warebye neza cyane rwose narebye narebye ni muri ya rwanda mu gise ubivuga nk'iki banyirasenge baturuka hariya uriya muryango twahaye inka tubana n'abageni kuva kera ubu rero si ubwa mbere ndumva umugeni wacu nta kibazo umukobwa wacu nta kibazo nuko nuko murakoze cyane ubundi urugo ni urugendwa ukava nk'umugeni rugataha nk'inka ni byiza cyane gushyingira umukobwa wacu uriya muryango natwe twawuvuyemo tuza muri uyu rwose turamutanze nta kibazo imfura nizo bantu rwose akiranya kugira imana dukora ubwatsi mvamo kuri turabashimiye cyane kandi uwo mutima ubupfura muzabura iteka ryose imana ikomeze ibafashemo ni ukuri pepe impano turazifite nka sizo tubuze yongera ngo urabizi yuko muri ibi bihe ntabwo uzi uko byaje iyo yaje mu bantu ntabwo yaje mu yaje mu bantu ntabwo yagera mu nka rwose inka zirahari inka z'iwacu zitaho n'uriya ntabwo igisigaye kikubaye gukosha ni mu dukoshe rwose nyakugira impano ariko turabaza niba muri abatunzi cyane turabatunzi cyane ubwo rero namwe murabizi dukeneye inyana ebyiri z'amashashi umukobwa wacu ntabwo twagutwara kuri inyana imwe kandi n'inyana nyinshi twaka zakiriye ariko nk'uko dusangamo urabizi ni uko musanzwe mudukwera natwe nuko mudukosha umwanya ni uwanyu izo nyana ebyiri nziza z'amashashi zikagera aha ngaha y'umugezi nazaje urabizi ko inzozi zacu zegeranye ariko mbwira umutende uzishyize aho ngaho hanyuma igihe nikigera barakubwira zijye mu zindi none nyakugira imana inka ziri hariya hafi y'urwuri rwanyu tukaba dutegereje kugira ngo mu zindi muntu mwakuzishima zijye mu zindi
zikwiye gutaha urwuri ni ukuri ko tubafitiye icyizere ni ukuri ko inka zanyu zirazwi nta muze kandi ni inshuro ya kenshi mudukwerera izo mwadukwereye zose zaratubereye turazishima n'ubu ngubu twagiye kuzishima ni ukuri pe mwabyumvise ye mu mwaka w'Imana turabashimiye cyane muragahora mushima murakoze gushima mwazanye cyangwa niba ari bugufi ndashaka kumubona nizeye ko ari umuhungu nk'uko wamubwiye ngiye mu bihugu bitoya niba ari bugufi rwose nari namutumye nari namutumye ariko burya abana be bacu baratumye kandi ntibatinde aho babatumye birashoboka ko yaba yagarutse nagira ngo mpume mukuru agenda arebe kuri yaba yagarutse n'uwo mubwire ku ikambere bamushaka aze rwose aze muramutse igihe ataraza nakongera agasaba ndabyumva basambuwe baramutse neza baramukanye amahoro cyane wadutangirije umwaka neza yampaye ibyo musabye ndabizi cyane ndikubigire cyangwa se wategereza umuhungu akaza ati mukere mpuruza ngabo ze mpunga mwitabi nduru makombe yo kurwana miza ugira amararo yawe yo nambararo yawe ati ndi mucyo wahamye ndi mubiri w'imanzi ndi mashabakinzi ndi rubibi rubimbura ishyanga ndi rukaba umuzimanzi ndi ruvugwa mu ntanga muganza yo muhinga ni inkuba z'ingenzi ayo nambararo
amashyi menshi cyane yewe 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 ikoze Andrea karamenya ko ugira imana gisozi yaje ngo gisozi yaje namuhitamo kandi nayo ntiyoroshye kugira ngo mu mwanya wari ufite amatsiko rwose nagira ngo wigire hejuru none tegira hino mwana ariko si abantu ariko naze umuramutse ubwo numara kumuramutsa kugira ngo urabona yuko mu by'ukuri ntabwo kwari ukwigiza nkana nakubwiza gukuri ni ukuri sinanezi ko asigaye ahagurutsa gisozi tujya muri gisozi na nyarugurubu yari guhaguruka yose ngo ni uko ndabona iyi ihagarariye rwose rwose niko se umuryango wacu nguye nimumwakire murakoze cyane muramwishimiye ni ukuri rwose arashyitse nk'uko wabimubwiye rwose umusore ugaragara kuba mwana nteruka kera yambwiye ereka turarera ari icyo ndabizeye ni ukuri murakoze turakwishimiye rero turabashimiye namwe ko mushimye umukwe mwashimiye umuryango w'umukwe rero mwashimiye umwana wacu cyane n'ubusanzwe iyo umukwe amaze kwemerwa mu muryango yicazwa mu byicaro byateguriwe abakwe nagira ngo rero wowe na pare utambuke
muzi Nemwakiriye umugeni mwiza mukagira Imana mwe. Iyi seriya mwiza rwose urumva. None ubwo ntacyo umutima urakubwira aho wikesha. Banguka mwana babanguka. Tenduka n'imbaraga. Amashi menshi cyane atageze ku mashyi kuva Lioneli yagiye ahangaha yari yigeze amwenyura ariko abonye ibyiza bye ibyishimo bye araseka aragundira ntarekura rwose kubera ikibatsi cy'urukundo atereka mwongereshe ndagira ngo mbasabe muse n'abigira n'ikiganza cyawe cy'ibumoso ubundi umwambike impeta y'urukundo neza ko njyewe ubwanjye ndi uwawe uhitemo musumba zose ariko urwondo rwo Lioneli wange ugenda gahoro genda gake kandi use n'uzamuraho ikiganza gake ubundi urebe urutoki rusumba izindi kandi uyijyane gahoro gahoro ntabwo wirukanka ubundi umanuke buhoro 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 kugeza ubwo igezemo kandi ibyo ujye ubikora buri gihe uko ushatse ko mwambika impeta ujye uyimwambika hanyuma ufate ikiganza ukereka abari aha ngaha niba nta shyari barakoma mu mashyi amashyi menshi cyane
nanone kandi niba ari ne yifuza kugushimira mu bundi buryo yagushimira mu hakabizo amashimeshi cyane ngwa nanone kandi Lionel aragira ati nakuteguriye ururabo rw'ikimenyetso cy'urukundo no guhereye imbere y'imiryango yombi kandi nk'uko izi ndabo zitoshye nanjye niko nzatuma utoha umunsi ku munsi nzaguhundagaza urukundo rutazigera ruhura n'izuba n'umunsi n'umwe uzahora rutoshye nk'uko izo ndabo zitoshye barakoze nanone kandi Lionel aragira ati ndi biganza bigari tuze naguteguriye impano Lionel agiye kumushyikiriza impano yamuteguriye Marene nabi hafi amwakirira urwo rurabo uba urumufashije uko mbitekereje nzajya nguha impano kandi n'ikimenyetso kikwereka ko uri uwanjye kandi nanjye ndi uwawe n'ibyo mfite byose n'ibyawe amashyi menshi cyane Aline nawe aragira ati ndi ibiganza bigari tuze kandi bigaba amahoro aragira ati kandi nabo si izo gusa n'izindi ururabo n'urwo mwaka mushya muhire twinjiyemo wa 2022 uzatubera umwaka utoshye umwaka umeze neza w'amata n'ubuki Aline aragira ati mpereza impano nihera umugabo Aline nawe ati ndi ibiganza bigari tuze kandi bigaba amahoro ati mugabo mwiza akira impano wantekerezagaho nanjye ngutekerezaho kandi uko bwije n'uko bukeye uko mbishaka zajya nguha impano nagira ngo kandi nsabe barumuna ba Aline mube hafi nyaboneka mufashe Aline kwakira umugabo kuva yagera ahangaha nta kintu yigeze afata ngo mpaka abonye Aline wenda wowe Aline ukimuhaye yakemera reka turebe ko icyo umuhari bukemere kuko abandi bose yabahakaniye maze musaza wawe gufashemo kwiyakirira umugabo Gracias.